Australia iburayi hose ntarondoye ukababwira ikibazo cyawe nibura bakagusubira bakakohereza nibura duke shimira imana unabashimire baba bakomeje kuzirikana n'ubundi bazi kuri umuntu wabo ntukagira ikibazo iyo udashimiye ni ukubaca intege yego urakoze cyane ikindi ntari nshatse kugira ngo mubaze tukiri aho ku bijyanye n'amafaranga ku isi hose ntabwo ari mu ijuru yavuze ku isi hose abantu bafite ibibazo none woje mu mafaranga muri Afrika cyangwa ufite umuntu umunyamuryango cyangwa umuturanyi cyangwa uvandimwe muri Afrika ufite ibibazo ese atekereza ko ufite amafaranga yakemura ibibazo bye wakemura ibibazo bye nawe utarakemura ibyawe nicyo kibazo mfite umbajije ikibazo uhita ushyiramo igisubizo umuntu uri muri Afurika iyo yagiriye umugisha akaba afite icumbi ahatuye atari mumeze neza turashima Imana murakomeye cyane umunsi w'abapapa numvishe wari wabaye ejo n'uyu munsi umunsi w'abapapa n'uyu munsi uza abadukurikiye rero unabibwire wabwire ati uri muntu ki kubera iki uri hano uyu munsi yitwa Louis K ntuye Florida uyu munsi naje kwifuriza uyu papa umunsi mukuru mwiza wa papa no kumusura no kumuganiriza no kuza kumugisha inama ngo ndebe aho ageze muri business akora umunsi ku munsi atwungura ibitekerezo yego uyu munsi urakoze cyane ngo ni umunsi wa Father's Day cyangwa umunsi w'abapapa ese waba uje utuza turi muri Louisville Kentucky ese utuye hano cyangwa hari ahandi hantu uje utura nabivuze ko ntuye Florida niho ntutse Florida mbari nakanya gusuhuza abantu bari Tampa, Miami, Oregon, Augustin City n'ahantu heza cyane haryoshe Jacksonville downtown ndabasuhuje mukomere cyane nkabona nakanya gusuhuza abantu bari Ohio, Dayton, Cincinnati, Cleveland na Kentucky nahageze abantu ba Kentucky, Louisville, Lexington muri he ko ntababonye Imana ibahe umugisha n'abasuhuje amen amen reka natwe tubone ko basuhuza cyane inshuti n'abavandimwe aho hirya no hino mu bice bitandukanye mu mpande enye z'iy'isi abatwumva ndetse n'abatatwumva mwese amore y'imana nabare namwe tubashimira ku butumwa bwanyu abakora share ndetse bagakora na subscribe kugira ngo tubashe gutera imbere turabashimiye cyane muri agaciro kuri twe mudahari ntiduhari naho tudahari ntimuhari ahubwo umuntu ngo abereho kugira ngo abere inyunganizi mugenzi we mutwunganire tubunganire ubuzima bukomeze none se wambwira ngo muri iki gihugu cya Amerika ubona ubuzima umeze gute ukora iki kugira ngo ubashe kuba umeze gutya yes no gushaka amafaranga yego no gukora amasaha menshi ariko umuntu akongera discipline umuntu akanaruka ndabona ukuntu uri kuyaga ukuntu wambaye neza urashimishije uyu munsi kabisa ntabwo usanzwe nta bisanzwe gusa hano muri Amerika forumire kuba hano muri Amerika ni ukuryama ukaruhuka ubundi ugafokasinga ku kazi kandi ugakunda ibyo ukora reka mbabwire neza ko uyu muntu ari ubwa mbere tumwakiriye hari byinshi aduhishije nawe ntuskipinge cyangwa se ngo uhagarike iki kiganiro kurikira ikiganiro cyose ukirangize kugira ngo umenye impamvu turi kumwe nanjye nishimiye kuba turi kumwe uyu munsi najwe no kwakira hano kuri channel yacu kandi yanyu channel Umucyo News TV bagezaho amakuru menshi ndetse n'ibiganiro bitandukanye ukeneye kumenya ibyiza byinshi kurikira Umucyo News TV ndetse ukeneye kumva ijambo ry'Imana ndetse n'indirimbo byagufasha guturisha umutima wawe genda wandikemo Umubwiriza Online TV wumva ijambo ry'Imana aho wicaye niba utagira no gusengera niba utagira ahantu watemewe kugira ngo ujye kumva ijambo ry'Imana cyangwa indirimbo jya kumubwiriza Online TV wumve indirimbo nziza narakubonye mbona ufite channel ubwa mbere sinzi channel ukuntu bayitaga nagira ngo umbwire noho nza kubona tena kuri channel yindi nagira ngo udohereze amakuru ufite bimeze gute kuri channel yawe yabo turi kuri VOY TV yitwa Voice of Youth muri ino minsi turi kufokasinga ku rubyiruko yego dukeneye abajene dukeneye urubyiruko kugira ngo nibo mizero y'ejo nibo bafite ejo hazaza mu biganza so rero turi gukorana nabo muri ino minsi tubahugura tubagira inama
ariko nihuse insanganyamatsiko dukeneye urubyiruko bafite ndabyitamukira bari zero alcohol mu mubiri badafite ibiyobyabwenge mu mubiri kabisa iyo udafite ibiyobyabwenge mu mubiri uba ufite ejo hazaza mu biganza ariko iyo ufite alcohol nyinshi mu mubiri usaza vuba uhura n'ibibazo byinshi uhura n'inzitizi nyinshi mu iterambere niyo mpamvu muno minsi dukorera dukora n'urubyiruko murakoze muri makeya uri ijwi ry'urubyiruko urumva ko uyu mutima ari umuntu ukomeye ijwi ry'urubyiruko muri Amerika kandi ukaba uri gukangurira urubyiruko kwitwararika bakirinda alcohol bakirinda ibiyobyabwenge kugira ngo babashe kubaho mu ngendo zabo muri gahunda zabo mu mibereho yabo none urubyiruko rudukurikiye muri akanya ni iki wabasha kubabwira nko mu nsanganyamatsiko y'ibyo ugende bafasha ni iki gikuru bavuga ati koko hano angira inama nange kino kiganiro kiramfashije ya tumaze kubona ko ejo hazaza haryoshye hameze neza ariko impamvu turi kwita ku rubyiruko ni kugira ngo tubibutse tubakebure tubashishikarize tubabwire inzira wanyuramo kugira ngo ejo hazakubere heza hatazagushanirira mbese urakoze cyane nawe mu bikorwa byabo bamenye guhitamo neza bamenye igikwiriye mu rugendo rwabo imana iguha umugisha kandi icyo kintu wakoze ni cyiza kandi cyanafasha urubyiruko rwinshi ndetse natwe kikadufasha uvuze kuri ijwi ry'urubyiruko najya mubaze se urubyiruko ninde ni iki ni guhera ku myaka ingahe kugeza ku myaka ingahe ubundi urubyiruko tubaramo bana bose ariko umuntu atangira kwisanga mu rubyiruko guhera ku myaka 15 ubundi umuntu w'imyaka 15 aba atangiye kumenya kuba yatekereza ngo ejo nzamera nte ejo nzakora iki ubundi akenshi bakunda guhera ku myaka 18 bikagera ku myaka 35 ariko da mpumuriza abantu hari abantu n'ubundi bagera kuri 38 ndabakumbuje batararenza 20 burya nabo umuntu abahumurije nabo baracyari urubyiruko yeye murabyumva neza rero none se urakoze cyane kuri iyo kintu nubwo hari ibintu byose sinze kukubaza nshaka kukubaza mu by'ukuri hari nk'abagenzi bawe hano hanze bakeneye kukumva no gukurikira kamenya ngo uyu muntu ni inde ni iki koko umuntu yamwegera yamugira inama yamufasha muri ubu buryo hakaba n'abakobwa bavuga ati njye uriya musore rwose ntabwo wenda mwishimira nanjye ndacyari umusingo wenda umbabariye wababwira neza burya kwivuga sive yawe ntiwababwira neza wababwira urubatse ni wubatse uri umusingo uri umugabo icyo kibazo ntabwo nta mwanya wo kugisubiza buno afite ariko buriya mushinge mwishiwe ubishaka yazahamagara nkamuza nawe nimba akeneye ku umugabo amugira inama cyangwa akeneye ari nk'umukobwa akaba akeneye umusore ubwo twazabimenya nabyo abigize ibanga ariko mushonje mwishiwe so dusabe turi mu kiganiro cya bizinesi ntabwo ndi ku isoko ntabwo nkeneye ipanze rwose ndi umukristo ndasenga niyeguriye imana mpita mbona akanya ko gukebura abantu ku ijambo ry'imana muri ino minsi nsigaye ndi kwigisha ijambo ry'imana ntabwo babyumva ukuntu kwigisha ijambo ry'imana hari ibintu bibiri nsigaye naravumbuye hari ukuntu umuntu ahangayika akagira siteresi hari ukuntu umuntu ahangayika abona ejo hazaza agatinya akagira ubwoba hari ukuntu umuntu ahangayika kubera ko yagize amakirizi yabuze amafaranga yagize ibibazo runaka n'ibiki n'ibyo byose abantu bafite ibibazo nk'ibi ngibi muri ino minsi rero reka mbamenyeshe ko satani sekibi rusofero akunda abo bantu akunda abantu bahangayitse bavuze ibitotsi bihebye ibibazo mufite mu byereka imana imana niyo ifite ingabo zikomeye zo kuturwanirira imana niyo ifite amafaranga iyo uzengurutse amerika yose canada yose erope yose inganda amabanki ibikorwa remezo amayetaje ageze ku bicu ugera za texas za los angeles za california new york ari amayetaje yose n'ay'imana nk'umwe n'amwiza bibaha imana ishobora byose abo yabihaye n'amwiza bibaha muhumure mwereke ibibazo byanyu imana ubundi mwisinzire urakoze cyane aho kandi keza cyane ababwiye
avuze ati imana n'umutunzi wa byose wewe babaye uhangayitse ufite ibibazo ufite ishyari ko nta kintu uzageraho cyangwa nta kintu ufite ukabona umuntu yaguze inzu cyangwa ukabona umuntu ari ikintu atunze urafite amafaranga ukabona ikintu unafite ukumva ko uhangayitse cyane ukagira pressure wibaza ngo ibyo bintu bizabugiraho gute ugasanga nta byishimo nta munezero avuze ko wiyegurira imana kuko imana ari byose kandi nawe nuyisaba wihangane utegereze yabivuze yadusezeranije kadusigiye isezerano ku herezo izabikora ese ni ijambo rigutera ibyishimo kuvuga ati nanjye reka ngume ku mana cyangwa se ngume kubwira abantu iyi mana kuko hari icyo nabonye ijambo rigukomeza wabwira abantu nabo kuvuga ati nanjye ijambo rirankomeje ijambo rinkomeza nuko kugeza uyu munsi ndacyahumeka umwuka w'abazima harabamaze gutaha ijo cyangwa ngo harabagwengeye kugwengera haramaze kumwuka iryo jambo iyo mbyutse nkasanga ntihumeka iryo jambo rishimye imana icyo ni icya mbere ubu tuvugana ndacyahumeka hari ibintu imana iri kugendera nkorera muri ino minsi hari ababibuze hari ababuze ayo mahirwe iryo jambo naryo rirampumuriza noneho iyo nsomye bibiliya cyangwa nkasoma n'ibitabo hajya kuri social media hari ubujya ko ukora umuntu yari ari aho ngaho we arakora tu arakora abikuraje donc asenga imana akanakora hari igihe byuka akabyuka byakunze ubwo ijambo riri kumumeza muri ino minsi ni uko nzi ko nanjye hari umunsi nzabyuka nkasanga byakunze byakemuka kandi aho igejeje ikora ntabwo nabirondora ni byinshi igihe nikigera nzabirondora nzabivuga nzayishimira imana ku mugaragaro no mu rusengero mfite gahunda yo gukorera imana imana ibikomeze kandi ibigufashemo kandi urakoze ukimara kuvuga ati hari umunsi utekereza ko uzabyuka ugasanga byakemutse ni ukuvuga ngo unyibukije ijambo yobu yavuze ngo haracyariho ibyiringiro ufite ibyiringiro ko hari umunsi buzacya ugasanga bya bibazo byose ufite byakemutse byatunganye yobu yaravuze ati haracyariho ibyiringiro na giti cyatemwa ku iherezo icyo gihe kumva amazi kirongera kigashiboka nsohora najya tuganire ijambo rito kandi dusoza nageze amaze kukubona ntabwo nakure ko narikubajije hari ibintu byinshi abantu bamaze iminsi bibaza ngo nohereje umuntu amafaranga nyohereza nyamara akeneye amaze kuyabona ntiyambwira ko yabonye hari n'uwo nyohereza nanashimire ngo wakoze abantu basanga muri afurika ndetse n'abadiaspora cyangwa abari hirya no hino barahangayitse bamwe bafite za pureshya bafite ibibazo baterwa n'imiryango yabo n'abantu babo basuye muri afurika ngira ngo mufashe ubona ahantu ubanza guhera umfashe nanjye kino kiganiro cyangwa se umbwira ukuntu ibintu bihagaze uko nabibona ese urebye imiryango iriho dufite muri iyi minsi iracyakundana baracyafite rwa rukundo rwo kubana cyangwa se amafaranga niyo ari imbere y'urukundo hagati y'urukundo n'amafaranga mu muryango wasanganiza abantu iki ni cyo kiyoboye ni cyo gikora hari umuntu wabajije undi none uramaze utsinda kubaza no gukambaza kugira ngo mbone aho mpera nere kukubaza hari abantu baba muri Europe muri Amerika za Beijing mu Bushinwa n'ahandi bafite imiryango muri Afurika Congo Uganda Rwanda Tanzania Burundi so abantu bari hariya muri Afurika muri bo bazi ko abantu baba i Burayi na za Amerika bafite amafaranga bakize hari ukuntu umuntu uri muri afurika yumva ko ibibazo byose afite azabitura mugenzi we uri muri amerika muri australia na hehe hose icyo kibazo ubajije ni ikibazo rusange iyo wohereje umuntu amafaranga uri hariya ahita yareba akagiranye n'ibibazo afite agahita abona abamwohereje dukeye akavuga ati umuntu andire mu mibare akaba impamvu ituma adashima impamvu adashima ni ukuvuga ngo aba yabaze ibibazo afite n'amafaranga wamwoherereje akabona ntabwo abikemuye kandi akirengagiza ko agukeneye umunsi ku munsi kandi akirengagiza ko nawe nubwo wamwoherereje dukeya nawe hari ibindi bibazo ufite usigaranye mbonereho n'umwanya wo kwibutsa abantu nimba ufite ibibazo by'ibihumbi ijana by'amanyarwanda cyangwa by'amadolari nimba ufite ibibazo by'ibihumbi magana atanu cyangwa miliyoni havuze nimba ari iy'amanyarwanda nimba ari iy'amadolari umuntu akoherereza amadolari makumyabiri
y'amanyamerika cyangwa 20 y'amanyamerika cyangwa se amadorari ijana wireba amafaranga yakoherereje ngo anganate ntagakeneye ibazo akemuye ibazo nari mfite reba umutima reba umutima yagize reba umutima abikoranye reba umutima akwibutse akweretse ko akuri impande akweretse ko afitanyije nawe mu bibazo ufite so kandi nawe afite ibibazo iki kintu abantu bazajya bacumva neza hari abantu benshi bamaze guhura nabo wohereza abantu muri Afurika agahita kuri telefone akazongera kukuvugisha yongeye kugira ibibazo muri comment baze kubitwandikira bajye ku mucyo News TV babitubwire nzi neza ko 99% kwijana nta muntu urohereza umuntu amafaranga uri muri Afurika ngo amubwire ngo thank you cyangwa nayabonye cyangwa nayabonye gafata narabuye ko yabonye ntabwo bikora kandi yafashe pe azongera kugaruka ariko y'amafaranga yashize none urumva so twigisha abantu rero ni ukwigisha abantu ukunda ahubwo ya nicyo nari ngiye kurangiza aho iminota yacu igendanye nimba uri muri Afurika ukabipa umuntu ukabuti he mfite akabazo k'amafaranga nubwo cyaba gigicezi kimwe akohereje umenye ngo ahari arakuzirikana aragushyigikiye ashobora kohereza amadorari 20 akakohereza n'isengesho abantu bazajya bagira kwizera amen amen none se none hari abantu bari badafite abantu muri Amerika hari abantu babayeho badafite abantu hanze mu mahanga bari mu mana kandi baranyuzwe baranyuzwe nta bibazo bafite nimba uri muri Afurika ukaba ufite abantu muri Amerika Australia iburayi hose ntarondoye ukaba wabwira ikibazo cyawe nibura bakagusubira bakakohereza nibura dukeye shimira Imana unabashimire baba bakomeje kuzirikana n'ubundi bazi kuri umuntu wabo ntukagire ikibazo iyo udashimiye ni ukubaca intege yego urakoze cyane ikindi ntari nicyatubwira ngo mubaze tukiri aho ku bijyanye n'amafaranga ku isi hose ntabwo ari mu ijuru yavuze ku isi hose abantu bafite ibibazo none wowe ujye ubona amafaranga muri Afurika cyangwa ufite umuntu w'umunyamuryango cyangwa umuturanyi cyangwa umuvandimwe muri Afurika ufite ibibazo ese atekereza ko ufite amafaranga yakemura ibibazo bye wakemura ibibazo bye nawe utarakemura ibyawe nicyo kibazo mfite umbajire ikibazo uhita ushyiramo igisubizo umuntu uri muri Afurika iyo yagiriye umugisha akaba afite icumbi ahatuye atari mu bukode munsi y'urugo mutere uturima tw'igikoni mutere imboga ntiyarange ngo utere imboga mukore uturima tw'igikoni n'ibiki n'ibyo muri Amerika nta karima k'igikoni gahari iyo ugiye muri Amerika iyo ugiye muri toilette uri gufurashinga amazi amafaranga aragenda iyo wakije imodoka esanse amafaranga aragenda ugiye muri resitora mururege n'ubungubu umuriro urimo uragenda buri kimwe cyose nyuma y'iminsi 30 bazakubaza amafaranga ariko ari muri Afurika ni make bazamubaza ubundi nko mu Rwanda iyo umuntu amaze kwishyura mituweli afite akarima k'igikoni ntabwo aba akeneye amafaranga menshi kuruta uko wenda aba akeneye minerivari y'abanyeshuri ariko ntabwo hano abantu barashize kandi uwabageza hano bari abantu bohererezwa amafaranga bari muri Afurika bo uwabageza hano nta n'umwe wakorera n'igice cy'icumi nakwandika reka nani nkubwire rero burya cyangwa cyawe umuntu arya abaza n'ibibazo afite n'igisubizo ariko abantu bari muri Afurika ngo babona ko hano amafaranga abantu batoragura hano mufite amafaranga menshi muyabona mutavunitse uhaye umuntu amafaranga uyamuhaye uyakuye kuyagusagutse nareba ibibazo ufite ni isi yose abantu bose bafite ibibazo amafaranga umuntu ahaye umuntu muri Afurika ntabwo ari amafaranga yamukiza ntabwo ari amafaranga yakemura ibibazo bye byose afite ni inyunganizi ndakunganiye kugira ngo ukemure ibibazo bimwe mu bibazo ufite ariko ntabwo njyaguhe kujya gukemura ibibazo byose ufite so niyo mpamvu rero nababwiye kunyurwa ni byiza kandi mugashyiraho n'urukundo mugakunda imiryango kuko biriya bintu iyo bibaye kuriya ni ukuvuga ngo umunyamuryango ntabwo ukimukunze usiga akunze amafaranga kuko ubu urebye abantu bari kuvuma bagenzi babo utubona akagire kutaramuha atangira kukuvuma agutuka guciraho ariko hari benshi wagire neza ni wari ukurikiyeho none bihanganye Imana ikadufasha mbona yo kubaza kukubwira akabazo kamwe ari umuntu wigeze gukohereza umuntu mesaje kandi barabanye muri Afurika umuntu ngo ari umutunzi ari umukire ufite amafaranga
wamunabaho nakina mu mariye nakina mufasha umuragiza amahirwe abona installation abona nuze biza araza agere ino ageze ino wa muntu kajyamamagara amafaranga ye arangije ageze igihe arangije ngaramandika bamuhereza message aravuga ati njyewe nkeneye telefone y'amadolari aya nayo kandi ntabwo ndi gusaba ndi gutegeka uwo muntu koko urumva uri mu muryango koko uwo muntu wamusubiza gukira ngaho ufite umutima nawe umuntu ansabye kanantegeka kanshuro kondisi nta kintu namara namuhanira ufite benshi bo gufasha ahora bihagije ibyo abagira babyumvishe kandi bino bintu mubyumve neza nta muntu turi kuyatubangamire cyangwa ngo tugize utere amabuye ahubwo twe bino biganiro ni ibitekerezo byacu dakoreye byanyu tugira ngo twenduze ibitekerezo twunganirane iyo muri rugendo tugire amahoro hari abantu b'abakristo babona ugiye nko kuri social media gutya abantu benshi batazi ibya social media bakumva ngo byacitse ngo hengo nakane ngo byarangiye wambonye ngo kuri wambonye ese nta mukristo wemereye kuba ari nka pasiteri cyangwa umuvugabutumwa cyangwa umukristo wemereye kuba yajya kunuze hano kuri live cyangwa kuri social media cyangwa kuri channel runaka agatanga ibitekerezo bye nimba ari nk'uko udahaye message hari abo wubatse hari abo udufashije ntabwo byemewe kuba byakorwa tuzabireke tubirekere abo hanze cyangwa natwe hari icyo tugomba gufasha sosiyete social media irimo ibice bitatu birarenga cyangwa wenda n'ibice ntabwo mbizi ariko ku ruhande rwanjye hari uko mbibonamo social media hari abantu uruhare rwa mbere icya mbere abantu bafungutse mu mutwe bize bari ku myumvire iri hejuru hari ubwo bafite ubutumwa hari ubwo bafite mesaje bashaka guha abantu nyamwinshi ku isi hose akoresha social media agatanga ubutumwa bwiza igice cya kabiri hari abo bita abashaka indonke ntihari bateshuka ugasanga bari kuzana ibishegu bari kuzana ibintu bitari mu murongo bidahisha imana agaciro ni babandi bari kuzana ibintu abantu bo gutwika dore bashaka amaramuko n'ibikino byose icya gatatu ndanatanga n'inama ni naho ndahera ntanga n'inama kugira abantu bakritika bareba n'abo bantu bagiye kuri social media niba umuntu agiye kuri social media reba ibyo avuga urebe ibyo ari gukora kuko abanyarwanda baca umugani ngo uwanga amazimwe abantu bahabona turangije ikiganiro tuvuze ukuntu hari abashima hari n'abadashima baca intege abandi n'ibikini byose nta muntu twavuze mu izina ariko iyi mesaje inshuti bakunze ba umucyo news tv babyumve neza ntabwo dusabe nta muntu ajya yohereza amafaranga ngo bashime cyangwa bagaye turi kuvuga muri rusange ni mesaje turi gutanga muri rusange kandi bitubaho bibaha no kuri bagenzi bacu rwose nk'abavuga butumwa abakozi b'imana kujya muri social media ntabwo ari imyitwarire mibi ntabwo ari icyaha ibi bicyaha bitewe n'ibyo wagiye kuvugiraho n'ibyo uri gukoreraho rwose ntabwo dutukanye nta muntu tuvuze mu izina ariko mbisubiremo nkanjye abantu rwose muri ino minsi abantu barahangayitse bafite ubwoba ntabwo bari gusinzira uwiteka imana yo mu ijoro ifite ingabo zikomeye zigomba kubarwanirira mwiyambaze uwiteka abohereze ingabo zibarwanirira uwiteka afite amafaranga afite ubutunzi afite byose inzira unyuramo zo kugira ngo abiguhe ni uko wihana ibyaha ukohereza amategeko y'imana ukamwereka ko ari we mugenga wa byose ukamwereka ko ari we utanga byose kandi azabiguha murakoze cyane yewe murakoze cyane kandi muri byose nimba ukeneye kubaho neza cyangwa ukeneye kugira ubuzima ndavuga hano muri visage cyangwa se hano muri rugendo turimo kugira ngo wenda ubone amafaranga cyangwa se ubone uko uramuka utahemukiye imana ngo wemuke n'abavandimwe ntukagaye cyangwa se ngo usuzugure akazi ako ariko kose nigeze kumva umugabo umwe nimba ari indumba agiye abari kujya bamusereza ngo imbere yababwiye muri canada ngo acibite waci hari igihe mwohereza amafaranga amadorari 50 navuye kuyacira ibyatsi ku muzungu nakata ibyatsi kugira ngo mfashe umubyeyi wanjye mfashe umuntu runaka ugaca ibyo biti uvuga ati ndabona kwishyura kabire mbona ko ari gufasha umuntu runaka
akazi kose ntugasuzugura akazi mu giye kaguhesha amafaranga kadasuzuguje imana nimba wizeye nikaguteranye n'abavandimwe waje ndibaza aho nanye yangana abantu uvuze ko utenga kategeza kuri business amasaha tujyanye ariko wakavuga ukora iki ese niki wafasha abantu kugira ngo nabo babashe kugera ku ntego cyangwa se kucyo bifuza cyane ubuzima bwa muri America iyo tujye muri business rwo bwa kiga bugacha ni birebire cyane kandi mwe tatugendanye yego ariko natangira nta birenze especially turi hano muri America ni ibintu bibiri ni discipline ni kinyabupfura iyo uvuze ikinyabupfura muri America abantu bose barabyumva icyo bitwara neza hehe nitunywe neza no kwirinda amakosa aya ari yose umuntu yatura umuntu yaguteranya na kino gihugu ubundi ukajya mu kazi hanyuma hano turi hano hari uko abantu bazi ngo tuzabaho tuziteza imbere ari uko dukora muri kampani dukora mu nganda umunsi ku munsi bavandimwe uheze mu ruganda wazasaza imburage dutangire kwiga kwikorera dutangire kwiga guhinga Hano ntabwo bisaba igishoro cyinshi amafaranga make cyane kuva ku $20 usubiza hejuru ukajya muri banki aka credit card ubundi ukicara ugakora planning yawe ibintu byose birashoboka aparitoma tuzazigura amakampani donko amamodoka tuzayacuruza amafaranga tuzayagira kubera nde gisubiza kubera ndi nyakubahwa kubera nyakubahwa Yesu arahari kandi ashobora byose kubera imana yego murakoze cyane rero narangize ngo dusoze ikiganiro cyacu cy'uno munsi ariko nangira kubibutsa ko nahandi mwabona icumbi uretse gucumbika muri paratoma hano nabahaye nimero zanjye n'abanyamazi babwira ni 5022975049 ukeneye gucumbika ukeneye paratoma ya bindi bitakugoye utarishyura amazi utarishyura trash mpamagara ubundi murangire apartment nziza ukeneye no gucumbika mu nzu house nabwo muradamuka tukabarangira tukabafasha kandi bitabagoye twari kumwe n'umuvandimwe hano turamushimiye cyane ku bitekerezo n'ikiganiro cye nibaza ko agiye hari byo adashoje tuzamushaka yongere ubutaha aze atuganirize kubuzima bwa America na business ni gute wakwihangira umurimo turashoje ariko nabo nange narakugurije akanyuma arakoze cyane utaragira ku kibazo cyanyuma ndagushimye cyane utagiye ku kibazo cyanyuma nkuko bivuze ni mu muhumbezi ni muri state ya Kentucky ni mu mujyi wa Louisville mu ruzungu bavuga ruvo bavuga Louisville bavuga ruvo rwose naharaye gutaha byananiye menye ndongera kongera nkaharara ni heza haratuje ufite stress ufite gutekereza jamais aho uri hose muri state 15 zigize America uri muri Canada uri Burayi wasuye state ya Kentucky ubarize kuri nimero baguhaye ni Kentucky ruvo ugahita uhamagara nimero baguhaye barakwakira byihuse yego cyane none se ntabwo hari meza aho wowe nk'umuntu ugushaka kuko ufite channel wavuze ngo ni VOY TV afite channel bita VOY TV nimushaka kumushyigikira no kumutera inkunga andika gutyo nyine bakubwiye ni VOY byandike TV ubundi umufollowinge usharinge subscribe ubundi mwamuduteye iki inga mu bitugu murakoze cyane sasa Imana y'umugisha bye kirekeje ngaruka